Yago for real, yago, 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 turi kumwe man, turi kumwe. Ntabwo twari tuzi yuko abo bose bagiye bazana ubwo bubwa nyine tuba, ntabwo twari tubizi nyine. Uko biri kose uraturabuye, tugomba no kugira uko tubitwaraho. Birarenze man, birarenze kabisa. Gusa ewana, aho waba uri hose, aba Big Energy turi kumwe, kandi ugomba gutera ikirenge mu cyaso, ugomba gutera ikirenge mu cyaso. Dore niba ari umuntu wakundaga igihugu, nawe noneho ubikube nk'inshuro 1000. Ewana, turi kumwe kabisa. Ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye, ariko hamwe n'aba Big Energy tukuri inyuma kandi turagukurikiye fo, turagukurikiye cyane. Aba Big Energy hejuru cyane, hejuru cyane kabisa. Twereke umuvandimwe yuko tumuri inyuma, kandi nitumwereka yuko tumuri inyuma, aba Big Energy ndabizi neza ko ibyo byose bizahagarara, bive mu nzira, bigende. So ntago kubera ko wabyivugiye muri speech, wavuze, wabyivugiye ibintu byose, bagiye ku rubuga rwawe barebe nako banabibonye. Twebwe icyo tugomba gukora ni ukukuba inyuma tu, ni ukukuba inyuma, kandi nawe ibyo ugomba kujya utugezaho nyine ni ibyubaka umuco nyarwanda, sosiyete nyarwanda. Aga nta man, ikosa wakoze man ni ukuduvuga ngo ugiye hanze man, uhunze u Rwanda man, uhunze igihugu. So ntabwo byumvikana. Man, niba abo ngabo ari Imana izacamo kugira ngo utahe, Imana ikwerekeza, ubwo nabo ntabwo wakabaye utinya umwana w'umuntu man. Ntabwo wakabaye utinya umwana w'umuntu. Nta kintu abana b'abantu tuvuze imbere ya nyiricyubahiro Imana, nta kintu tuvuze habe na gitoya. Yago for real, ntabwo wakabaye utinya abana b'abantu. Reka, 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 ntihazagira umu Big Energy utinya umwana w'umuntu, kubera ko imbere y'abana b'abantu ibyo bavuga byose, yego bavuze byinshi, kukwica, kugira gute, kukugambanira, ariko nyuma y'ibyo byose Imana ihita ibiconfirma byose, aribyo byose uri kugenda usora nyine. Tubanze tumenye aba Big Energy. So kwa gufasha ntabwo tubyanze, kubera ko twese gufasha ni ibintu byiza, ariko se urafasha umutima wawe usa gute? Icyo kintu tubanze tugiconfirme. Urafasha umutima wawe usa gute? Umutima wawe urasa gute kugira ngo ujye gufasha? Okay, ni byiza, urafashije, ariko uwo uzafasha wese umutima wawe utera, umutima wawe udasa neza nyine tu, ubanze wihane ibyaha biba byuzuye umutima, then noneho were umutima use neza, noneho nyuma yabwo ufate icyo ushaka gutanga ugihe umukene. Ibyo ngibyo ni byo Imana ishaka, ariko ibintu byo kujya kwihisha inyuma yo gufasha, umutima usa nka mukushi, umutima usa nk'umukara, usa nk'amakara, ewana, sinkwijeje yuko ibyo bintu, uwo mutima, ibyo bintu uzaba ufashije uwo muntu nyine, n'ubundi imbere y'Imana nta kintu bizaba bivuze. Icyo cyo ndakikubwiye, nta kintu bizaba bivuze. Banza weze umutima wawe, numara kweza umutima wawe, then noneho ujye gufasha. Ngo ukuri ngo niko kuzababatura, kandi ngo muzababonesha ibikorwa byabo nyine, nibyo bizabereka abo bari bo. Ndakubwiza ukuri bavandimwe ba Big Energy turi kumwe, duhuriye mu muryango umwe, duhujwe n'umuvandimwe, ewana, tubanze tugire umutima mwiza. Nitumara kugira umutima mwiza, then noneho tubanze tugire n'Imana muri twe, kuko niba udafite Imana muri wowe. Udafite Yesu muri wowe mu bamwizera, cyangwa udafite Allah ku bayisilamu, ewana, nta kintu nkwijeje habe na gitoya. Ntacyo, nta kintu nkwijeje cyo kuba nyine kujya kwisha inyuma yo gufasha ufite umutima wa mukushi w'umukara wamezeho ubwoya. No, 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 ndabireka. Reka babwije ukuri, niba udafite umutima mwiza, n'ibyo byo gufasha nushaka ubyihore, kuko nta kintu bivuze. Big Energy, ewana, Imana ikomeze ibahe umugisha, Imana ikomeze ibagirire neza, ikomeze ibagure mu mirimo yanyu, ikomeze, ewana. Nyaboneka rero, ewana, niba ukunda u Rwanda, niba ukunda abantu, niba ukunda Imana, ewana, nanjye nsupportinga, ntugende utamaye subscribe, ewana, n'aka like. Yenda kwandika comment bishobora kugorana, ariko waba ungiriye neza tu. Gusa ibiganiro nta bindi, ni ukureba icyasakaye ku mbuga nkoranyambaga, nanjye nkagira comment nyiteraho, ariko nkoresheje uru rubuga rwanjye. Ewana, Imana ikomeze ibishimire bya danger, Imana ikomeze ibagirire neza. Kandi n'ubu nicaye no uri no mu cyumba cyawe, jya ugerageza pfukamusenga, uvuga ati: "Imana, unyobore uyu munsi, kandi ifunguro ridutunga riboneke uyu munsi." Ndabizi, Nyiricyubahiro Imana uri mu ijuru, ureba aho tutabasha kureba, urebera hose icyarimwe, agakorera hose byose icyarimwe, azakumva kandi yuzuze ibyo umusabye. Ariko ibyo byose ukabikorana umutima ukeye, umutima mwiza. Ndabizi neza yuko nta mu Big Energy tuzumva ngo afite umutima mubi. Ewana, ni ukuri pe, turwanye ikintu cy'umutima mubi. Aba Big Energy, turwanye ikintu cy'umutima mubi pe. Ndabinginze, ndabinginze pe. Imana ikomeze ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Ewana, iyo subscribe muyime, munyereke nyine yuko mwumvise iki kiganiro. Imana ibahe umugisha.